Amafaranga ni ikintu cyageze kuri iyi si ndetse kikayihindura kurusha ikindi kintu cyose kigeze kuyibaho. Kuva yagera ku isi aho yituye twese, twisanze buri kintu hafi ya cyose gihise kigira agaciro k'amafaranga. Kugira ngo ukibone cyangwa se wabasha kukigeraho, bigusaba kuba ufite amafaranga. Nubwo amafaranga yakomeje kugenda yigarurira ndetse agategeka isi binyuze mu kuba ntacyo wabona utayafite, byakomeje kugenda bifata indi ntera kugeza n'aho kugira ngo ubashe kuba wayabona nabyo bigusaba kuba ufite andi mafaranga. Ushobora kuba utari kumva neza ibyo ndi kukubwira cyangwa se bikaba bitumye ucanganyikirwa, ariko ndabizi ko kuri iyi si dutuyeho buri wese amaze kubyakira ndetse akamenya ko kugira ngo ubone amafaranga bigusaba kuba ufite andi mafaranga ari bugufashe kubona amafaranga. Ngaho njye nawe reka twibaze tuti, se ubwo utayafite we bizagenda bite? Ese yaba ariyo mpamvu abakire bakomeza gukira umunsi ku munsi ariko abakene bo bagakomeza kuzahara hafi kunogoka? Ho, muri byo ndaje mbigusobanurire, ariko ndamutse mbigusobanuriye nonaha byaba bimeze nko kwa kundi umubyeyi atungira umwana we urutoki ashaka kumwereka inyenyeri mu isanzure, ariko umwana ntagire ikindi yibonera usibye urutoki rwonyine ruba rurimo kumwerekera. Urumva rero ko ibyo nta kamaro byaba bimaze. Ndabizi ko hari byinshi ukeneye kumenya mbere y'ibi byose kugira ngo n'ibindi ube wabisobanukirwa. Ese ndamutse nkubwiye ko hari igihe cyageze idolari rimwe ry'Abanyamerika rikaba ryavunjwa amafaranga 200 yonyine y'Amanyarwanda, zemera? None se byaba byaratewe n'iki kugira ngo ribashe kuba ryazamuka ku giciro cy'amafaranga y'u Rwanda? None se waba utekereza ko byaba byaratewe no gutangaza agaciro k'ifaranga ry'u Rwanda ndetse n'ibindi nk'ibyo? Waba ujya wibaza ku mateka y'ifaranga ry'u Rwanda guhera ku ifaranga rya mbere ryakoreshejwe mu Rwanda kugeza kuri riri gukoreshwa muri ibi bihe turimo? None se ni ryari ifaranga ryatangiye gukoreshwa mu Rwanda, cyangwa se yaba ari nde warizanye? Ibyo byose urimo kwibaza ndetse n'ibyo twaguteguriye ukaba ugiye kubisobanukirwa cyuka muri dokimateri aho tugusobanurira ibirenze ibyo wibaza. Nawe njye mugiye kubana ushatse wa analysis. Bwa mbere na mbere cyiswe ifaranga cyashyizweho umwaka w'1964. Mbere y'iki gihe u Rwanda rwakoreshaga ifaranga rwaruhuriyeho n'u Burundi ryari ryarashyizweho umwaka w'1963, naho mbere yaryo nabwo rwakoreshaga iryitwa ifaranga rya Kongo Mbirigi. Kuva igihe Ububirigi bwatangiye gukora neza u Rwanda mu mwaka w'1916 ryasimbuye amarupiya y'Afurika y'Epfo y'Uburasirazuba y'Abadage, ifaranga ry'u Rwanda ryerekanwaga n'ikimenyetso cya FOR RW ryandikwa mu Gifaransa cyangwa se RWF iryo ryandikwa mu Cyongereza, yaba mu biceri ndetse n'inoti. Mu mwaka w'1964 ibiceri by'ifaranga rimwe, atanu, icyarimwe n'icyicumi byari bikozwe mu cyuma cya kropinike, naho iby'atanu byo byari bikozwe mu muringa ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Mu mwaka w'1969 igikoroto cyari rimwe mu gikozwe muri aluminium cyatangiye gukoreshwa, gikurikirwa n'icya kabiri nacyo gikozwe muri aluminium. Igiceri cy'atanu cyakozwe mu muringa uvanze na nikel. Ni ukubona gishyirwaho mu mwaka w'1974. Ibiceri bya 20 ndetse n'iby'atanu byo bikorwa mu 1977. Kuva muri 2003 hakozwe ibiceri bishya bya rimwe kugeza kuri 50 bishyirwa ku isoko mu mwaka 2004, naho igiceri cy'ijana cyo gikorwa bwa mbere muri 2007. Ni ukundi baza kugishyira ku isoko mu mwaka wa 2008. Ikindi kandi twababwira ni uko ibyo biceri kuva icyo gihe kugeza na n'ubu ngubu ari byo bigikoreshwa, usibye igiceri cya 50 cyonyine cyongerewe ingano cyakozwe mu mwaka wa 2011. Ayo rero yari amateka y'ibiceri. Ngaho munyemerere dukomezanye no ku mateka y'inote maze turebe ukuntu zakozwe igihe zatangiye gukoreshwa, ndetse kandi turaza kureba n'uburyo zagiye zihindagurika umunsi ku munsi. Mu mwaka w'1964 nibwo hakozwe inote za 20 kugeza ku note z'ijana zari z'agateganyo zagombaga gukoreshwa mu Rwanda. Ubwo hari havuyeho ifaranga ryari rihuriweho n'u Burundi ndetse n'u Rwanda, kimwe n'iza 50 ndetse n'iz'igihumbi. Ziriya note z'agateganyo zahise zikurikizwa inote za mbere zakozwe ziriho imikono n'ibirango by'igihugu. Muri ibi zari zanditsweho amatariki zigomba kurangiriraho, ariyo guhera 1964 kugeza mu mwaka w'1976.
inote za 20 ndetse n'iza 50 zaje gusimburwa n'ibiceri mu mwaka w'1977 mu mwaka w'1978 bwa mbere na mbere asohoka inote y'ibihumbi 5. Inote ya mbere ya 2 yakozwe mu kwezi k'Ukuboza mu mwaka w'2007, naho mu mwaka w'2008 Banki Nkuru y'u Rwanda yasimbuje inote y'ijana igiceri cy'ijana. Cyari icya mbere mu mateka y'u Rwanda. Iyi note y'ijana yaje guteshwa agaciro imbere y'amategeko kuwa 30 Ukuboza mu mwaka w'2009. Ibyo rero akari byo twababwira ku bijyanye n'inote ndetse n'uko zagiye zihindagurika umunsi ku munsi. Ndizera ko ubungubu mubashije kuba mwamenya ibijyanye n'inote ndetse n'ibiceri. Ubu rero igikurikiyeho tukaba tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'uko ifaranga ry'u Rwanda ryatangiranye agaciro ku idolari, ariko byagera nyuma bikaza gutakaza agaciro mu buryo bwagiye butungurana. Hari impamvu nyinshi zishobora kuba zatera gutakaza agaciro ku ifaranga runaka ku idolari. Izo mpamvu rero tukaba tugiye kuza tuzirebaho ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Amateka y'ivunjisha ry'ifaranga ry'u Rwanda ndetse n'idolari rya Amerika. Ifaranga ry'u Rwanda ryagiye rikomeza kwihagararaho imbere y'idolari ry'Abanyamerika ugereranyije n'andi mafaranga akoreshwa mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda kugeza mu myaka ya 90 ubwo ryatangiye kugenda ritakaza agaciro mu buryo bwari bwo bwose. Ibi kandi bikaba byaraje gukomera cyane guhera mu mwaka w'2000 ubwo iri faranga ryatangiye kugenda rivunjwa amafaranga ari hejuru y'amafaranga 400 imbere y'idolari. Reka turebere hamwe uko ivunjisha ryagiye rigenda guhera mu myaka itandukanye ya 90 ndetse n'uko ryagiye ritakaza agaciro. Mu mwaka w'1991 idolari rimwe ry'Abanyamerika rikaba ryaravunjwaga amafaranga 130 y'u Rwanda, naho mu ntangiriro z'1992 ryavunjwaga amafaranga 190 y'u Rwanda. Nk'uko bigaragazwa na raporo yakozwe icyo gihe, ikaba yarakozwe na David ndetse afatanyije na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi mu buryo bwo kugenzura ifaranga ry'u Rwanda aho rigeze. Mu mwaka w'1995 idolari rimwe ry'Abanyamerika yari ririmo amanyarwanda 262 n'ibice 20. Mu 1998 ryari amafaranga 300 y'u Rwanda, naho mu mwaka w'2000 ho idolari rimwe ry'Abanyamerika ryari ku mafaranga 390 n'ibice 44 by'amanyarwanda. Mu mwaka w'2005 idolari rimwe ry'Abanyamerika ryavunjwaga amafaranga 310. Muri 2006 rivunjwa amafaranga 560. Tugeze muri 2007 ritangira kuvunjwa amafaranga 553. Nk'uko tumaze kubibona, ifaranga ry'u Rwanda ryatangiye rifite agaciro gahambaye ku ifaranga ry'idolari ndetse ryatangiye ryihagararaho mu buryo bwari bwo bwose. Hari aho byageraga ifaranga ry'u Rwanda rikazamuka cyangwa se rikagabanyuka, gusa ariko nanone ryaje kugera aho ngaho bisa nk'ibizambye cyane, kugeza n'aho ifaranga ry'u Rwanda ryaje kugera ku mafaranga arenze 1000 mu bintu bitari bisanzwe na gato. Ubundi ibi byose byatangiye mu mwaka w'2011 ubwo ifaranga ry'u Rwanda ryari riri ku mafaranga 560. Nuko ubundi rikagenda rizamuka umunsi ku munsi ndetse n'ijoro n'amanywa, ndetse bikagenda bizamuka cyane. Abenshi bagatekereza ko hari ugutakaza agaciro k'ifaranga ry'u Rwanda cyangwa se haba hari ibindi bintu byinshi inyuma, ku buryo kugeza ubu ngubu tuvugana idolari rimwe ry'Abanyamerika ririmo riravunjwa amafaranga ari hejuru y'1200 mu mafaranga y'u Rwanda. None se ubundi bino bintu byo guhindura amafaranga cyangwa se kuba igihugu cyahindura amafaranga runaka hari hariho ibiceri maze zigashyiraho inote, byaba biri mu bituma ifaranga rishobora gutakaza agaciro? None se byaba biterwa n'iki kugira ngo ifaranga ribe ryatakaza agaciro imbere y'idolari, kandi mu busanzwe ryari ryihagazeho mu buryo bwose bugiye butandukanye? Yaba bakuru ndetse n'abato, abenshi bahora bibaza ibibazo bigira biti, ese ni gute twakongera kubona amafaranga yaba yarakoreshejwe mu gihugu cyacu mbere y'uko haza iterambere? Ese ayo mafaranga yasaga gute? Ibyo ngibyo yaba abatoya ndetse n'abakuru babihuriyeho, kubera ko bose bahorana amatsiko ndetse bagahora bibaza ibyari bigize inote za kera n'uko zari zikozwe, igihe zatangiye gukoreshwa ndetse n'ibindi nk'ibyo. Muri uyu mwanya rero tugiye kureba inote zakoreshejwe mu Rwanda, turebe igihe zakorewe ndetse n'ibyari bizigize, ndetse kandi turaza kureba n'ibindi nk'ibyo byari byerekeye kuri ayo mafaranga.
Reka duhere ku noti ya 500 yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwa 12 umwaka w'1994. Iyi note yari igizwe n'amabara abiri ariyo yiganjemo umutuku ndetse n'umuhondo. Ku ruhande rubanza hari handitseho Banki Nationale du Rwanda. Munsi y'ayo magambo hari hari ishusho y'imisozi ndetse n'ibiti. Ku rundi ruhande hari hari amagambo yanditse mu Kinyarwanda, nanone yari ameze nk'ayanditse ku rundi ruhande. Ikindi kandi hagaragaraga ishusho igaragaza ihene. Iyi noti y'igihumbi kandi nayo yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwa 12 umwaka w'1994. Yari yiganjemo amabara y'umutuku cyane. Ku ruhande rubanza hari handitseho Banki Nationale du Rwanda, ndetse kandi munsi y'ayo magambo hari hari amafoto y'imisozi ndetse n'ibiti. Ku rundi ruhande kandi rw'iyi note hari hariho igitoki ndetse n'ibara ry'umweru riri hirya yacyo rishushanyijemo amafaranga igihumbi ndetse n'umukono. Inoti ya 5 yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwa 12 umwaka w'1994. Iyi noti nayo yari igizwe n'ibara ry'umutuku cyane cyane. Ku ruhande rubanza hari hari ishusho y'intare yari iryamye mu byatsi, naho ku rundi ruhande naho hagaragaraga imisozi ndetse ikikijwe n'ibiti. Impande yaho hari amazi. Twibuse ku noti ya 500 yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwa 12 umwaka w'1998. Ku ruhande rubanza yari yanditseho Banki Nationale du Rwanda. Ikindi kandi yari yashushanyijeho ingagi zari ziri mu byatsi, ndetse kandi urebye neza hirya mu ishusho itagaragara urimo urahabona inzu ndetse n'amabara ajya gusa n'ubururu avangavanze n'umweru. Muri icyo gihe cyose inote z'u Rwanda ndetse n'ibiciri bigiye bitandukanye byose amagambo yabyandikwagaho mu rurimi rw'Igifaransa, ndetse byaba gakeya cyane bagashyiraho n'Ikinyarwanda. Ariko ibyo ngibyo nyuma Leta yaje kureba maze isanga bidakwiye, maze gufata umwanzuro ubundi itangira gukoresha Ikinyarwanda ndetse n'Icyongereza, kubera ko cyakoreshwaga cyane mu gihugu ugereranyije n'Igifaransa bitewe n'igihe twari tugezemo. Nyuma y'uko Leta ihinduye ururimi ku mafaranga y'u Rwanda, ubwo nk'ibyumvikana bikaba byarabaye ngombwa ko ihindura n'amafaranga, maze ikayahinduramo aya ngaya tugiye kubabwira. Nyuma y'amezi ane inoti y'amafaranga 100 ikozwe yahise ihindurwa, maze ikorwa mu ndimi eshatu: mu Kinyarwanda, mu Gifaransa ndetse hongerwamo Icyongereza, ari nabwo bwa mbere cyari kigaragaye ku note z'u Rwanda mu gihe cyose cyashize. Iyi noti y'ijana yasohotse bwa mbere ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2023. Yaje iri mu ndimi eshatu arizo: Ikinyarwanda, Icyongereza ndetse n'Igifaransa. Iyi note ku ruhande rubanza yari yanditseho Banki Nationale du Rwanda, naho munsi yaho ibyo byahinduwe mu magambo y'Icyongereza ariyo National Bank of Rwanda, naho ku rundi ruhande hari handitse Banki Nationale y'u Rwanda. Iyi noti ya 5 yo yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwa 4 umwaka w'2024. Ku ruhande rubanza yari yanditseho Banki Nationale y'u Rwanda, yari iri mu ibara ry'umutuku ndetse yashushanyijemo ingagi, nayo yari iri mu byatsi. Ku rundi ruhande hari hariho Banki Nationale du Rwanda, munsi yaho handitse National Bank of Rwanda. Reka tugerageze kwihuta maze tugere ku note za vuba aha ngaha. Nk'uko murimo murabireba, iyi note mureba kuri skirini zanyu akaba ari inoti ya vuba aha ngaha, kandi buri wese akaba yizi. Iyi ni inote ya 500 yakoze ku itariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka wa 2013. Iyi note ku ruhande rubanza yari yanditseho Banki Nkuru y'u Rwanda, naho ku ruhande rwo hepfo handitseho amafaranga 500. Ikaba yarashushanyijemo inka ebyiri zirimo ziragaragara neza, ndetse n'indi nka yo hirya itarimo iragaragara neza. Ku rundi ruhande narwo hagaragaragamo abana barimo bariga, ndetse barimo baregera kuri mudasobwa, ndetse n'amagambo y'Icyongereza asa n'asemura ibyari byanditse ku rundi ruhande. Ikindi kandi iyi note ikaba yariganjemo ibara ry'ubururu cyane.
Reka tubibetse ko kandi n'ibiciro byagiye bisubirwamo mu buryo bwinshi bugiye butandukanye ndetse bugahindurwa duhereye ku giceri cy'ijana, icya 50, icya 20 ndetse n'igiceri cy'icumi. Ibyo byose bikaba byaragiye bihindurwa mu buryo bwinshi bugiye butandukanye, tuzagarukaho ubutaha. Munyemerere dusoreze ikiganiro cyacu hano, mureke tuzahure ubutaha. Nawe njye mwari muri kumwe ushatse wanyita Narcisse.